Ndagushuhuje nguha nikaze kuri YouTube. Uracyari kumwe nanjye Aimable nk'ibisanzwe. Uyu munsi muri iyi video tugiye kuba twarebera hamwe uko twakora umuziki twifashishije AI. Ese wari uzi ko ushobora gukoresha AI ukaba wakoresha AI Music Maker ukayihereza lyrics cyangwa se ya magambo umuntu akunda kuririmba niba ari nk'umuririmbyi cyangwa se umuhanzi ukunda guhimba indirimbo ukayihereza ayo magambo ikaba yayaririmba ukayibwira ati ririmba no magambo maze uze kuyaririmba mwiyi njyana wenda uririmbe muri ukoresha injyana ya Afrobeat ukoresha R&B ukoresha reggae nibindi bitandukanye ibyo byose rero aho technology cyangwa se ikoranabuhanga rigeza aka kanya AI ishobora kuba yabikora Niba ugeze hano bwa mbere rero ukaba ubonye no video cyangwa se uzabona ino video ushobora kuba wumvishe mu matwi yawe ibyo bita AI ukibaza se noneho AI ni ibiki mbinyuzemo mu nshamake AI ubundi bivuga artificial intelligence nuvuga ngo na magambo ahiniye bivuga artificial intelligence ubu nubwenge rero bwahimbwe n'abantu irikoranabuhanga ubu bwenge nuvuga ngo n'abantu babuhimbye babasha kuba babushyira muri za mudasobwa bukaba ubwo bwenge cyangwa se iryo koranabuhanga ubwo bwenge bwifashe iryo koranabuhanga byifashisha ubwo bwenge abantu bahimbye bakabushyira muri za mudasobwa bubasha kuba bwakora imirimo imwe n'imwe cyangwa se bugakemura ibibazo bimwe na bimwe byari kwifashisha yuko umuntu atekereza cyangwa se akoresha bwa bwenge bwe Imana yamuhaye ubwo rero abantu baje kuba batekereza baravuga ati se nta kuntu twakora imashini cyangwa se ntago twakora ikoranabuhanga rishobora kuba ryajya ridufasha imirimo imwe n'imwe yari kuba yakenera umuntu runaka wo kuyikora ugasanga computer iri hariya ikaba yakora iyo mirimo ubwo rero AI ni icyo ngicyo bivuga na artificial intelligence cyangwa se ubwenge buhimbano bukaba bwarahimbwe n'abantu kugira ngo bukore iyo mirimo ubwo rero muri iyi video turaza kuba twarebera hamwe kuko ibyo niba bishoboka ngira ngo twaje tureba ama AI atandukanye uyu munsi hari ama AI menshi akora ibintu bitandukanye hari ama AI akora muri text AI ushobora kugenda kubahereza prompt prompt ni amagambo wandika muri AI ikaguha igisubizo cyangwa se ikagukorera ibintu runaka uyu munsi hari niba tuzi nk'ibyo bita ChatGPT n'urugero kuko hari n'izindi zitandukanye ChatGPT ushobora kugenda ukayiha prompt wakandikamo iyo prompt ukabibwira wenda ati nyandikira gakuru runaka kajyanye n'ibi bintu ikagendeka kwandikira ku gakuru ikakaguhereza nibindi bitandukanye n'izindi story nibindi byose bijyanye n'amagambo igahita ibiguhereza uyu munsi hari AI ishobora gukora muri image generator ukaba wakora ifoto cyangwa se ishusho runaka byose wifashishije AI ukagenda ukandikamo prompt urugero izimenyerewe nizo bita Midjourney zishyurwa hari n'izindi zitandukanye ariko zibasha kuba nazo zakora amafoto ukagenda ukayiha prompt ukayibwira ati nkorera ino foto imeze gutya wenda unkorera ifoto y'umusore wambaye ikote wenda ry'umukara areshya gutya n'inkweto zimeze gutya ahagaze mu mugi wenda yabuze aho yerekeza ibintu nk'ibyo uko wandika prompt nziza niko AI guhereza igisubizo cyangwa se result imeze neza tudatinze rero reka tubashe kuba twatangira turebe uko twakora uwo muziki uzafungura Chrome yawe nufungura Chrome yawe uzajya kuri AI yitwa suno.ai nubwo tujye kuri suno.ai ntago bivuze yuko ariyo ibikora yonyine ahubwo hari n'izindi zitandukanye nk'ubu iyi suno.ai nayikoresheje ariko nakoresheje n'indi yitwa suno.ai kugira ngo ndebe gusa nabikoze
ariko nyuma nyine ntago bampaye uburyo bwo kudownloadinga babumpaye ariko bansabaga nyine kwishyura ngo nabuze uburyo nyi downloadinga ubwo rero muri iyi video nyine turaza kwifashisha Suno AI gusa Music Maker kuko niyo itanga uburyo ushobora kuba wa downloadinga igihangano wakoze ubwo rero iyo umuntu akweretse AI imwe niyo aba yakoresheje ariko aba hari izindi nyinshi zitandukanye nawe ushobora kuba wagenda ugashakisha ukareba ukamenya ngo ikora neza ni iyihe ikora nabi ni iyihe igerageza ni iyihe ubwo rero zose ziba zigerageza umaze kugera kuri suno.com rero uzakora iki ikintu uzakora nuko uzaza ukajya hano kwa kakantu kwa kakamenyetso wamara kujya kwa kakamenyetso cyangwa se ushobora no gukora hano hejuru hano uzakora sign up no kuvuga ngo ubugiye gukorea account kugira ngo ubashe gukoresha iyo AI uzagerero hano ku kamenyetso ka Google ushyiremo email yawe ukore sign up wiyandikishe kuri urubuga rwa Suno ushyiremo email kugira ngo ubashe kuba warukoresha tuzaza rero dushyiremo email yacu tumara gushyiramo email yacu ubundi tubashe kuba twategereza nitumara gutegereza tuzakora iki rero nitumara gutegereza tuzaza hano hano kwa kakamenyetso nkuko mukareba kano nkozeho uzazuga kandeho nuzuka gakandaho uzabona ko ari ahantu uzemeza handitse ngo custom style and lyrics nubwo ngo hano uzaza ushyiremo lyrics zawe uzandikemo hano wandikemo style of music nubwo ngo ese ni R&B na Afrobeat ni hip hop ni ibiki bitandukanye ushobora kuba washyiramo hano naho uzabasha kuba washyiramo title y'indirimbo ubwo rero nibwo buryo turi bukoresha ubwo rero kwandikamo indirimbo ndaza kuba nakifashisha AI kugira ngo nandikemo indirimbo shaka lyrics AI rero ndi bukoreshe ikora ibintu bya text nkunda kwifashisha muri Bing niyo nkunda kwifashisha kagenda nkakoresha AI generator yayo Copilot niyo nkunda kuba nakoresha ubwo rero ndaza kwandikamo prompt nateguye inyandikire indirimbo igendeye kwiyo prompt ndaza rero inze muri Bing nkoresheje Copilot AI yayo ya Copilot ishobora kugeneratinga text igendeye ku bintu nayihaye shyiremo prompt yanjye urabona ko nayibwiye ko inyandikira indirimbo ifite title yitwa Faith in Life ivuga kuri struggle life poverty n'ibindi bitandukanye ariko ikaba ishishikariza abantu nyine kuba bakanguka bagakora cyane bakaba bagera ku ndoto zabo iyo ndirimbo kandi ngira ino AI kuba yayandika mu rurimi rwa patwa ni ururimi rukoreshwa muri Jamaica ngira ngo mujya mwumva abantu basuzanya ngo wagwan ukumva bayago baravuga ngo bombo clatina utuntu nkutwo nyine rwa rurimi rero barwita patwa nurwo muri Jamaica ubwo rero reka twandike ino prompt hano duhereze ino prompt AI
turebe indirimbo iri butwandikire. Lyrics iri butwandikire. Urabona ko rero iri ku generatinga lyrics, urabona verse ya mbere, chorus, verse ya kabiri, chorus, bridge, chorus n'ibindi bitandukanye na outro. Ibi ni bice bigize indirimbo. Ubundi abantu mwandika indirimbo ngira ngo murabizi cyase musanzwe muririmba, hari za verse, chorus, za bridge n'ibindi bitandukanye. Ndakora iki rero imaze kunyandikira ino ndirimbo, ndaza kuhita nayikopia. Ndayikopia, nimara kuyikopia nkore copy. Nimara gukora copy, ndaza nze hano muri suno.ai ubundi nandikemo za lyrics zanje. Ubundi ndaza hano rero nsibe ibidakenewe, nuvuga ngo hari ibyo nakopiye bitagombaga kujyamo cyangwa se nakoreye copy, bivuze yuko njye nuko nkoresheje AI kugira ngo ibintu byihute. Wowe ushobora kuba wakwandikamo indirimbo ushaka bigendeye nuko wayanditse cyangwa se uzi kuyandika, ugashyiramo ikinyarwanda nacyo ishobora kuba yagikora. Ubwo ni ukuvuga ngo uru ni urugero ndi kuguha rwanjye, wowe uzabasha kuba washyiramo ibyawe. Ubwo rero amalyrics tuyandikamo neza nyine twitonze kugira ngo tuze kureba cyangwa tuze kumva iyo ndirimbo AI iri buze kuba yadukorera. Iyo turangije kwandikamo lyrics rero dukora iki, turaza tukajyana ngo inter style of music. Nuwa ngo rero iyi ndirimbo nge nshaka yuko iyi AI iza kuyinkorera muri dancehall type beat. Nuwa ngo irayinkorera muri beat ya dancehall, murabizi ko dancehall nayo niyo muri Jamaica. Noneho title y'indirimbo bayita ngo iki? Bayita Faith in Life. Faith in Life. Iyo turangije kubyandikamo neza rero dukora iki? Nta kindi dukora uretse gukanda hano handitse hasi handitse generate create. Nuvuga ngo tugategereza ko indirimbo iba created. Urategereza rero mpaka indirimbo ibaye generated cyangwa se indirimbo AI ikaba yayikora. Nuguga ngo ihita rero iguhereza indirimbo ebyiri. Urabona ko hari gukorwa indirimbo ebyiri, zino nizo nari nakoze mbere, inabashije kuba nashyiramo nyine lyrics irazinkorera. Ubu noneho rero iyi ndirimbo zimaze gukorwa, nuguga ngo rero dushobora kumva izi ndirimbo twakoze uko zimeze kuko iguhereza nyine indirimbo ebyiri. Indirimbo wakoze rero mu gihe ushaka kuyisevinga kuri telefone yawe cyangwa kuri computer yawe, uzaza nyine ku ndirimbo ukore kwaka kantu kakamenyetso kariho utudomo dutatu dukurikiranye. Nukoraho uzaza uza ahantu hano hasi kano kantu kamaze gufunguka, uzabona ahantu handitse download, hari audio na video. Nuguga ngo uzahitamo icyo ushaka ubashe kuba waki downloadinga, uzasanga nyine muri telefoni yawe. Murabona ko rero AI irimo iragenda isimbura imirimo imwe n'imwe abantu bajyaga bakora. Urabona ko ubu bwenge buhimbano
bubikora iminota mike cyane rwose. Ariyo mpamvu rero bantu mwa muri mu kazi gatandukanye mugomba kwitegura nyine izi mpinduka cyangwa se ubu buryo buba buje bwa AI, kuko hari imirimo nyine imwe n'imwe uzasanga ko abantu bazahitamo kwikoreshereza ikoranabuhanga kuruta ko bari gukoresha umuntu, kuko ikoranabuhanga rizaba rihendutse ritarabasaba wenda amafaranga menshi n'ibindi bitandukanye. Ubwo rero AI mu by'ukuri ni ukwitegura kuyakira. Ubu rero ubwo tumaze gukora zino ndirimbo nk'uko twabibonye nyine ino AI Music Maker, zino ndirimbo iba yakoze dushobora kwibaza ngo ese dushobora kuba twazikoresha, ese wazi postinga bimeze bitereka tubirebe. Nuwa ngo izi ndirimbo zakorewe muri Suno, muri AI ya Suno, kugira ngo ubirebe ugomba kuza hano hejuru ugakora hano hari akarango kw'ifoto yawe kuri computer, ho uzakora hari subscription, noneho uzazuje hano kuri subscription ukandeho. Nuwa ngo bari kukubwira ibijyanye na subscription cyangwa se uko ushobora kuba wayikoresha. Harimo za plan zitandukanye, harimo basic plan, pro plan, premium plan n'ibindi bitandukanye. Aha rero twari turi muri basic plan, aririya twakoreshaga batadusabye igiceri na kimwe. Urabona ko hano hari ngo free, hariho $0. Haho bavuga yuko nyine uwemereye uwemerewe amakeredi 50 ariyo ahwanye n'indirimbo 10 ku munsi. Ubwo nuvuga ngo uko uyihaye ikagukorera indirimbo wabonye ko igukorera indirimbo 2. Ubwo ni ukuvuga ngo rero niko bigenda muri iyi free cyangwa se basic plan. Hano rero bakavuga ko nani commercial terms, bivuga yuko utagomba nyine kuba wayikoresha mu bikorwa bibyara inyungu, kuko ayo masezerano ntayaba hari. Bivuze yuko nyine bashobora kukujyana mu mategeko uramutse usakaje ibyo bihangano nta masezerano cyangwa se nta buryo bwo kuba wabicuruza. Hano hakaba hari no credit top up, vuga ko nyine iyo amakeredi arangiye hano muri basic plan nta buryo bwo kuyongera hano muri basic. Ugomba nyine kuba wagura nyine zino plan ugatanga amafaranga kugira ngo ubone ibindi byisumbuyeho cyangwa se ube wakoresha ibyo bihangano noneho unafite n'uburenganzira bwo kuba wabikoresha. Ubwo rero iyi video nyine yari iri kubereka uburyo ushobora gukoresha AI ugakora indirimbo runaka, ariko kugira ngo nyine bikoreshwe urabona ko biba bifite amategeko abigenga. Ubwo rero AI yose waba uri gukoresha, ikintu cya mbere yo gukoresha AI runaka nk'ibihangano wakoreyemo, jya ubanza ngo umenye wenda ngo ese nabasha kuba nabikoresha, ndemerewe kubikoresha nta kibazo nta zindi ngaruka. Ibyo ngibyo bizabasha kuba byagufasha. Mwakoze cyane rero, mwakoze kureba ino video, tubonane mu yindi video cyangwa se mu zindi video zikurikira.